Muraho neza? Ese mubona ko isi y'ikoranabuhanga igenda yiyongera buri munsi? Ubwo rero abajura b'ikoranabuhanga cyangwa se abahackers nabo baragenda baba benshi. Uhereye ku bihugu bikomeye nka Amerika, Ubudage, kugeza mu bihugu byo muri Afurika ndetse n'ahandi hose ku isi, abantu baracyahura n'ibibazo by'ubujura bw'ikoranabuhanga kubera ko abajura bafite amayeri menshi y'uburiganya atandukanye kugira ngo babone amakuru yawe cyangwa se ibintu byawe ubitse by'ibanga. He, ese wari uzi ko amakuru wahishe umugore wawe, umwana wawe cyangwa inshuti yawe ashobora kubonwa n'uwo ari we wese ubishatse, mu gihe yabishakiye, ndetse akabikoresha n'icyo ashaka mu gihe ashatse? Uwo muntu ubikora gutyo niwe bita umuhacker. Uretse gato, mbere yo gutangira reka tubanze tumenye icyo bashaka. Ntabwo twakiga uburyo twabirinda tutarabanza kumenya icyo bashobora gukora. Abahacker bashobora kugerageza kwiba amakuru yawe yose akomeye ubitse kuri telefone yawe cyangwa se kuri mudasobwa yawe. Si ibyo gusa, bashobora kwinjira kuri banki account yawe bakiba amafaranga yose ariho, cyangwa se bakareba imikoreshereze y'account yawe. Ese wari uzi ko aba bahacker bashobora kugutwara social media zawe zose? Ubwo nimvuga social media wumve Facebook account, TikTok, Instagram ndetse na YouTube channel zawe. By'umwihariko abahacker buriya bakwinjira muri telefoni cyangwa se mudasobwa bafite impamvu imwe rukumbi yo kugira ngo bakwinjiriremo. Icya mbere ni uko baba bashaka kwica iki gikoresho cyawe cy'ikoranabuhanga kugira ngo uzabashe kuba wagura antivirus. Ariko se twabirinda dute? Ntutindiganye gukanda subscribe kuri iyi channel, ukande na like kuri iyi video, hanyuma ujye no muri comment utwandikire, utubwire amayeri abahackers bashobora kuba bakoresha. Uwo ni umukoro mbahaye. Gusa nk'uko twabibonye, kumenya abahackers ni intambwe ya mbere yo gusobanukirwa neza umutekano w'ikoranabuhanga, ariko urugendo ruracyari rurerure. Mu biganiro bizakurikiraho tuzavumbura uburyo abahackers bakoresha amayeri agiye atandukanye, harimo nka phishing, bagashuka abantu gutanga amapassword, n'uburyo aba keyloggers bashobora kumenya ibyo wandika byose kuri mudasobwa yawe cyangwa se kuri telefone yawe, cyangwa se uburyo bashobora kwinjira mu miyoboro yawe ya wifi yawe mu buryo utakeka, utanatekereza, ndetse n'agaciro ko gukoresha wifi. Si ibyo gusa, uzamenya uko ushobora gutahura ko telefone yawe cyangwa mudasobwa yawe yinjiriwe cyangwa se iri mu kaga, ndetse n'ingamba ushobora gufata kugira ngo wirinde. Ese wari uzi ko gukoresha VPN burya ari ingenzi cyane? Ese wari uzi ko hari ibyo ushobora gukora ukabasha kuba wakirinda kuba wakibwa? Wabikora ute? Wabigenza ute? Ni byiza ko wibaza icyo kibazo. Ntucikwe, ushobora kurushaho gusobanukirwa byinshi ku bijyanye na cyber security n'uburyo wakirinda ukanda subscribe kuri iyi channel, ugakanda like, ndetse ugasangiza n'abandi iyi video, utibagiwe gukanda comment ugashyiramo igitekerezo cyawe. Tuzishimira kumva ibitekerezo byawe. Reka duhurire mu yindi video ikurikira, mbereke intambwe ku yindi, ingingo ku yindi, ku bintu twakora kugira ngo twirinde guhackingwa. Amasomo nk'aya, ibyiza nk'ibi tubisanga ku muryango mugari wa Iwacu Tech. Murakoze.